ntihaba igihe mwataramye hamwe n'inshuti buri wese ameze neza ari igihe cyo kwishima, ariko wowe aho kwishimana n'abandi ugasanga imibu ikumereye nabi, uri kwishima ku maboko n'amaguru budahwema. Kuki se wowe? Ese ni isuku nke yawe? Ni umwuka wawe se? Cyangwa ni amahirwe make? Oya, si uko bimeze namba. Burya imibu ntiruma uko yiboneye, ikurikiza uburyo runaka, kandi ku bw'amahirwe birashoboka kuyiyobya cyangwa kurwanya uko kwibasirwa. Nk'uko bigaragara mu gitabo cyizewe cya siyansi cyitwa Three Mosquitoes cya Jeffrey Powell, imibu ifite uburyo yagennye bwo kubona amaraso, kandi ibyo ni bimwe mu bituma iruma bamwe kurusha abandi. Muri iyi videwo turarebera hamwe impamvu imibu ikuruma, ibyaba biyitera kugukurikirana, n'uburyo wakwirinda kugira ngo ugire amajoro n'iminsi byiza nk'abandi. Niba ushaka kumenya ukuri ku mibu n'uburyo wayirinda, kora like nonaha utwereke ko turi kumwe, ubundi dukomezanye. Ikaze inshuti z'utuntu tw'ubwenge, nk'uko bisanzwe mu rwego rwo kungurana ku buzima bwiza twabateguriye videwo ibafasha kumenya byinshi ku mibu ndetse no gukumira kurumwa nayo. Kuko kumva impamvu imibu ikwibasira kurenza abandi no kumenya ibyo ikunda kuri wowe ni intambwe ya mbere yo kuyirinda. Mbere yo kumenya amayeri yo kwirinda imibu rero, reka tubanze turebere hamwe ibituma imibu ikwibasira kurenza abandi. Icya mbere ni uko bikunze kuvugwa ko imibu igira ibyo ikunda bijyanye n'amaraso. Nibyo rwose, imibu ikururwa cyane n'itsinda ry'amaraso cyangwa ibyo twita group sange. Itsinda ry'amaraso rya O riza ku mwanya wa mbere mu byo ikunda cyane, rigakurikirwa hafi n'irindi tsinda ryitwa AB. Nanone kandi uramutse uri mu bantu 80% bashobora gusohora ibimenyetso by'itsinda ry'amaraso binyuze ku ruhu, uba uri mu byago kurusha abandi kuko imibu iguhitamo mbere. Icya kabiri ni uburyo uhumekamo. Imibu ishobora kumva umwuka wa dioxide de carbone dusohora mu guhumeka kugeza kuri metero 50. Uko uburebure burutanwa, gukora cyane cyangwa guhumeka cyane kubera siporo cyangwa ubushyuhe, ni nako no gusohora uwo mwuka cyane byiyongera. Ku mibu rero ni nk'aho uba ucanye itara rinini ryanditseho ngo karibu ifunguro rirabonetse. Ibi rero bivuga ko abantu bahumeka cyane bibasirwa n'imibu kurenza abandi. Icya gatatu ni ubushyuhe bw'uruhu. Imibu iyo iguruka ishakisha ahantu hashyushye ku mubiri kugira ngo abe ariho ihagarara. Niyo mpamvu akenshi iruma ku maguru cyangwa ku mutwe. Rero gukora siporo cyangwa kumara igihe kinini hanze, cyane cyane mu gihe cy'ubushyuhe, ni nko kuyisasira itapi itukura. Rwose uba uyihaye karibu. Icya kane ni uko hari n'abantu bagira icyuya gikurura imibu. Iyo icyuya cyawe kirimo impumuro ya acide lactique, ammoniaque n'ibindi binyabutabire bituma imibu ikanguka cyane, niyo waba utakoze siporo, umunsi umwe w'ubushyuhe gusa urahagije kugira ngo umubiri wawe uyibere mwiza mu maso yayo. Bitewe n'icyuya kiba kiva mu mubiri wawe rero, uba ifunguro rikomeye ry'imibu. Uretse rero kuba imibu itera indwara, nanone ntawe utabangamirwa no kurumwa ndetse no kuduhira kw'imibu. Niba rero uri mu bibasirwa cyane n'imibu, impamvu wayishakira muri izi enye tumaze kuvuga. Reka noneho turebe uko warwanya kwibasirwa n'imibu. Burya imibu ntivukira mu bihuru, ahubwo ivukira mu mazi. Ahari isahani yamenetse iri munsi yaho mu ndabo, umuyoboro w'amazi wazibye,
igipine gishaje cyuzuyemo amazi y'imvura n'ahandi hameze gutyo, aho hose niho hantu heza ho kororokera imibu. Wagombye rero kumena, gupfundikira cyangwa gukuraho ikintu cyose gishobora kubika amazi nk'ayo nibura rimwe mu cyumweru. Hari nanone amoko y'ibimera watera hafi y'inzu. Ibi bimera bisohora impumuro imibu yanga, nk'ikimera cyitwa citronelle, lavande, menthe, poivre, basilic n'ibindi. Uretse kandi guhumuza ibaraza ry'inzu yawe, bigira uruhare mu kuyirinda imibu mu buryo bwa kamere. Ni n'inyongera nziza kuko ni ibimera byiza bikurura inzuki zikora ubuki aho gukurura imibu itubangamira. Kuba imibu ikunze kubuza amahoro, habaho mu mafarumasi imiti irimo icyo bita DEET cyangwa Icardine kandi irafasha cyane. Yisige gusa ku bice by'umubiri bidatwikiwe n'imyenda, ntukayisige munsi y'imyenda, kandi nanone ntukarenga inshuro 3 ku munsi. Nanone niba ukunda imiti y'umwimerere, amavuta y'inturusu arimo indimu niyo yakora neza kurusha andi yose. Habaho n'andi mavuta ava mu bimera nk'amavuta y'ikimera cyitwa geranium, icyitwa thyme, icyitwa menthe cyangwa clou de girofle cyangwa cloves. Ayo mavuta nayo ashobora kugufasha, ariko akenshi amara igihe gito. Tumaze kureba ibitera imibu kwibasira n'ukuntu wabirwanya, noneho rero reka turebe muri rusange amayeri yafasha umuntu wese kwirinda imibu ituzonga cyane cyane mu gihe cy'ubushyuhe. Ariko mbere yaho, niba ukomeje kunyurwa n'ibyo tukugezaho, bitwereka ukora like ubundi twikomereze. Akenshi rero imibu irushaho kubangamira benshi mu gihe cy'ubushyuhe. Dore amayeri 4 wakoresha rero mu rwego rwo kuyirinda. Icya mbere, jya wirinda imyenda yijimye kuko imibu ikururwa n'amabara yijimye. Icya kabiri, wiguma hamwe, guma ugendagenda kuko kuguruka kwayo kudatinda. Imibu yikundira abantu bicaye gusa, ari bo nayo igwaho igihe itarimo kuguruka. Icya gatatu ni uko gukoresha udukururamuyaga, ventilateur cyangwa fan ku rubaraza rwawe birinda imibu kuko igorwa no kuguruka ihangana n'umuyaga. Icya kane ni ukwisiga amavuta bita huile essentielle ku mavi no ku kiganza kuko niho ikunda guhagarara cyane burya iyo ishatse kureka kuguruka. Byumvikane rero ko kumva impamvu imibu ikuruma ari ukuyambura igice cy'imbaraga. Iyo uhinduye imyitwarire yawe n'ibidukikije, ushobora kugabanya cyane ubwinshi bwayo. Mu mpeshyi ntukeneye ko aba bashyitsi batifuzwa ahubwo bitumira bangiza ibihe byawe byo hanze. Ongera wigarurire ubuzima bwawe n'amahoro. Niba iyi video yagufashije, ntiwibagirwe gukanda like, kuyisangiza abandi no gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo dukomeze kubagezaho utuntu tw'ubwenge twubaka ubuzima bwiza. Ubutaha tubararikiye ikiganiro kivuga ku biribwa 10 bituma umuntu azana ibicece ku nda cyangwa ibyo bamwe bita ibinyenyanza. Tukababwira ndetse n'ibyo wabisimbuza niba wifuza kwirinda kugira ibicece. Tubashimiye rero kuba mwabanye natwe. Tugumane no mu biganiro by'ubutaha kandi turabakunda. Mukomeze rero kugira ibihe byiza.